Mwiriwe ndabasuhuje mbifuriza amahoro y'Imana bitewe naho muri, bitewe naho herereye umugoroba mwiza, bitewe naho kandi uri igitondo cyiza, kandi bitewe naho uri umunsi mwiza. Imana iguha umugisha. Ni Evangeliste Mbabazi kuri Mwenerekabo TV. Kanda subscribe tujye tubana umwanya w'ijambo ry'Imana, ukoreshe ya usangiza abandi ijambo ry'Imana. Comment yawe irakenewe. Imana iguha umugisha mwinshi cyane. Nagira ngo tubane mu gitaramo cy'uyu mwanya, dutaramane aho uri ugubwe neza. Dusenge Imana nk'ibisanzwe. Imana turagushimiye ku mwana duhaye gutarama mu ijambo ryawe, mu ndirimbo ubane natwe mu izina rya Yesu. Amen. Sinzigera nibagirwa ya mirimo wankoreye, sinzigera nibagirwa ya mirimo wankoreye. Induragame, ntabwo ntuzibagirwe ineza y'Imana ku buzima bwawe. Dusome Yesaya 7:7. Wumva uko message ivuga. Debini Foster, narivuze guhindura voice irindi jwi. Yesaya 7:7 haravuga ngo ariko Uwiteka Imana iravuze ngo imigambi yabo ntizahama kandi ntizasohora. Amen. Umva ibintu Imana ivuze muri dutarama. Sinzigera nibagirwa ya mirimo wankoreye, sinzigera nibagirwa ya mirimo wankoreye. Nawe ntukibagirwe. Sinzigera nibagirwa bwa bukene nari mfite. Haleluya. Numugisha ukomeye kumenya Yesu. Numugisha ukomeye, numugisha ukomeye kumenya Yesu. Abantu bamumenye bafite amahirwe, abantu bamwizeye bafite amahirwe. Umva ukuntu Imana ivuze, iravuze ngo imigambi y'abantu babi ntizahama. Imana yabwiye Yesaya ngo Yesaya ugenda umbwirira abantu ko imigambi y'abagome itazahama. Wowe unyumva, umva ukuntu Imana ivuze. Imana iravuze ngo ariko imigambi yabo ntizahama kandi ntabwo izasohora. Abantu bagize iminsi bagambira aho kugirira nabi, ariko imigambi yabo ntabwo izahama. Bamaze iminsi bagambira kugufungisha, ariko imigambi yabo ntabwo izahama. Baragambiriye ngo uzatakaza akazi, ariko imigambi yabo ntabwo izahama. Baragambiriye ngo uzave mu kazi, ariko imigambi yabo ntabwo izahama. Abarozi baravuze ngo ntuzabyare, ariko imigambi yabo ntabwo izahama. Umva ukuntu havuga Yesaya 7:7, ariko Uwiteka Imana iravuze ngo imigambi yabo ntizahama kandi ntizasohora. wanyeretse ineza ihambaye
wanyeretse ineza. Ndashaka dusenga n'Imana muri iri jambo. Imana itubwiye, Imana iravuze ngo ntabwo imigambi y'abagome izahama. Imana iravuze ngo ntabwo imigambi y'ibiduhiga izahama. Imana iravuze ngo ntabwo imigambi biturwanya izahama. Ntabwo imigambi y'abagambana mu kazi kawe izahama. Ntabwo imigambi y'abakuroga izahama. Ntabwo talosika shabi enefo. Haleluya. Imigambi yabo ntizahama. Ubuntu bwawe nibwo bwangiza uwo ndi we Mana. Ubuntu bwawe nibwo bwanzuye Mana we. Bwankuye kure bungira umwana mu rugo, none ubu ngenda nemye Mana. Ntacyo nari kwimarira ntagufite, nta ntambwe n'imwe nari gutera ntagufite, aho nari kugera na hato ntagufite. Ubuzima mbayemo Mana we sinari kubushobora, iyo utahambera ntabwo byari kwemera ko mba mu mujyi, iyo utabikora ntibyari gukunda ko nubaka urugo. Ibyo mfite byose byavuye mu kiganza cyawe, ibyo mfite byose byavuye mu kiganza cyawe, ibyo mfite byose byavuye mu kiganza cyawe. Wanyeretse ineza, ineza, wanyeretse ineza ihambaye. Wanyeretse ineza kuwa mbere, wanyeretse ineza kuwa kabiri, wanyeretse ineza kuwa gatatu no kuwa kane warayinyeretse. Tilistiki before cyagiye mu modoka warayinyeretse. Wanyeretse ineza ku ishuri ry'abana warayinyeretse. Wanyeretse ineza ihambaye. Wanyeretse ineza, ineza, wanyeretse ineza. Ntacyo nari kwimarira ntagufite, amashuri nize ni wowe mbikesha, umugore mfite n'abana ni wowe mbikesha Yesu we. Kuba ngihumeka ni wowe mbikesha, amafaranga make wamaye ni wowe mbikesha, aho mbuye umunsi naho ndarabikesha wowe. Bimatela ntacyo nari kwimarira ntagufite, ntacyo nari kwishoboza ntagufite. Ibyo mfite byose byavuye mu kiganza cyawe. Wanyeretse ineza, wanyeretse ineza ihambaye. Wanyeretse ineza, ineza, wanyeretse ineza ihambaye. Wanyeretse ineza, wanyeretse ineza. Urakoze ko utweretse ineza. Imana ikweretse ineza, nawe Imana ikwereka ineza. Nawe Imana ikwereka ineza mama, nawe Imana ikwereka ineza. Imana iravuze ngo imigambi y'ababi ntizahama, iravuze ngo kandi ntabwo izasohora. Bamaze iminsi tugiye gusenga n'Imana, bamaze iminsi bagutera ubwoba ngo ntibizakunda, ngo ntibizemera. Ariko umva ukuntu Imana ivuze. Imana iravuze ngo imigambi yabo ntabwo izahama. Kadusenge telasi before odenesha. Uruwo kwizerwa, uruwo kwizerwa, uri munsi uri saha, uruwo kwizerwa. Imigambi y'ibiguhiga ntizahama niko Bibiliya yivuze, ariko Uwiteka Imana iravuze ngo imigambi yabo ntabwo izahama.
ntabwo imigambi y'abagome izahama. Baragambana ariko ntibizakunda, barakurwanya ariko ntibizemera, baraguhiga ariko ntibizemera. Detasika, baravuze ngo ntuzashaka ariko uzashaka, baravuze ngo ntuzabyare ariko uzabyara, baravuze ngo ntuzige ariko uziga, baravuze ngo ntuzatunge ariko uzatunga. Umva ukuntu Imana ivuze, iravuze ngo imigambi yabo ntizahama kandi ntabwo izasohora. Adusenge Imana. Yesu arakora, nukuri arakora, nubwo utarasubizwa nuza kuko umutima Yesu arakora. Turagushimiye Mana, turagushimiye kuri Imana, turagushimiye kuri n'umukozi umuhanga. Yesu arakora, ibyo ushaka bimerwe nawe. Yesu arakora, tutinye Yesu arakora. N'umukozi umuhanga Yesu arakora, ibyo ushaka bimerwe nawe. Yesu arakora, nubwo utarasubizwa nuza kuko umutima Yesu. Teko sikatifo. Urakoze ko imigambi y'abantu itazahama, imigambi y'umwanzi ntabwo izahama, imigambi ya Satani ntabwo izahama ku buzima bwacu, ubw'abankurikiye, ubw'abazaduka, ntabwo imigambi yabo izahama. Turagushimiye. Hereza umugisha uyu muntu unyumva, uyu tureba muhereza umugisha. Berato la sikadifondre. Halalala, anaweza. Urashoboye, ushoboye byose, ushoboye byose. Twe dufite impamvu zirenga ibihumbi zidutera kugukurikira Mwami. Twasanze ari wowe Mana idakoze isoni abayizera. Twasanze ari wowe Mana idakoze isoni binima abayizera. Twasanze ari wowe Mana idakoze isoni abayizera. Twasanze ari wowe Mana idahemukira abayizera. Nanjye nsanze ari wowe Mana idakoze isoni abayizera. N'ubu dusanze ari wowe Mana idakoze isoni abayizera. Ntabwo ukoze isoni abakwisunze, ntabwo uhemukira abakwizera, ntabwo uhemukira abakwisunze. Depini fosika. Uravuze ngo imigambi y'ababi ntabwo izahama. Turagushimiye ko imigambi y'abagome itazahama, ntabwo imigambi y'abatwanga izahama, ntabwo imigambi y'umugome ya shitani izahama. Turagushimiye. Urakoze Mana, urakoze. Turagushimiye, urakoze. Ntawe kuvuga. Reka mbwira abantu ko imigambi y'abagome itazahama. Bakwizere, bakwiringire mu izina rya Yesu. Amen. Imana ibahe umugisha, Imana ibagirire neza, Imana ibibuke kusoma ku bantu w'ibyago. Amen.